Uyu munsi tugiye kureba ukuntu idini Gatolika ari idini rya satani, dutanga ibimenyetso simusiga na gihamya ku buryo nta muntu uzongera kubishidikanya. Nibuze ukuntu abantu bademotera imibare, uyu munsi ngiye kwerekana ashidikanya ukuntu idini Gatolika ari idini rya satani mu buryo bujimije, ku buryo udafite agakiza cyangwa se n'ubuntu bw'Imana ntabwo ushobora kubyishura kuko birajimije. Kera rero abantu bigiraga kubatizwa twari dusomaga tigisimu, tugasoma amategeko y'Imana. Ariko uyu munsi iyo urebye amategeko y'Imana barayahinduye nk'uko ubibona. Itegeko rya kabiri barivanyemo. Ariyo mpamvu nkunda kuvuga nti ni gute wasenga ibishushanyo warangiza ukavuga ngo ukunda Imana? Ntibishoboka. Itegeko rya kabiri rero nk'uko ubibonaho barivanyemo, noneho itegeko rya kane rihinduka irya gatatu. Itegeko rya kabiri ravuga riti ntuzasenga ibishushanyo cyangwa wibarize ibigirwamana. Kubera ko Gatolika nyine basenga ibishushanyo, bararebye babona rino tegeko rigumyemo, baza tavuga bati ntureba ba bantu basenga ibishushanyo kandi Imana irabibuza. Urabona ku ruhande rwa Bibiliya uko bivuga, itegeko rya kabiri rikubuza gusenga ibishushanyo n'ibigirwamana. Gatolika yarivanyemo, ifata itegeko rya kane ry'isabato irigira irya gatatu. Noneho urebe ukuntu bino bintu bihanitse ku buryo udashobora kubyisobanurira. Bahita bafata itegeko rya 10 ryavugaga ngo ntuzifuze umugore wundi cyangwa kwangiza iby'abandi, bahita barigabanyamo kabiri. Bahita barigira ngo ntuzifuze umugore wundi, ntuzifuze kwiba cyangwa kwangiza iby'abandi. Noneho rya rindi rya kabiri rivuga ngo ntugasenga ibishushanyo, barivanamo kugira ngo abantu batabona ko nyine Gatolika isenga ibishushanyo. Reka turebere icyo Imana ivuga ku bantu basenga ibishushanyo n'impamvu rino tegeko Gatolika yarivanyemo. Nkuko maze kubivuga rero, kera dusomaga tigisimu, ndibaza rino tegeko rya kabiri ryari rikirimo. Ariko dusome mu Kuva 24:5 urebe icyo Imana ivuga. Ntukiremere ibishushanyo bibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru cyangwa hasi ku butaka cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubita imbere, ntukabikorere, kuko Imana Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Nkora abana gukiranirwa kwa base, ntageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Ni ukuvuga ngo abantu bose basenga ibishushanyo, bambaza ibishushanyo, bose banga Imana. Imana n'ibyivugira, niba usenga ibishushanyo, niba ubyikubita imbere, wanga Imana. Kandi Imana rero abo bantu izabahana yihanukiriye. Ni amategeko y'Imana bivuga, ni ijambo ry'Imana bivuga. Akaba ariyo mpamvu Gatolika yarebye ikavuga iti reka tuvane muri itegeko rya kabiri kugira ngo tuyobye uburari. Urabona baravuze n'ubundi satani ntabwo azaza yibwira ngo abwire abantu ti dore ndi satani. Satani ntabwo azaza yireka abantu gutyo. Satani yaje nka marayika w'umucyo. Kera ibihe bitari byageraho turi munsi, ntabwo washobora kubyumva cyangwa ubibone byoroshye, kubera ko internet yoroheje ibintu, ituma abantu bavumbura ibintu. Nk'ibi bintu ntiwari ubizi. Itegeko rya kabiri Bibiliya za kera ndashobora kuba bikirimo, ariko umugambi wa satani ni ukuvanamo ibintu byose byerekana ko idini Gatolika ari idini rya satani. Ni gute rero wahindura amategeko y'Imana ukavuga ngo iryo si idini rya satani? Reka turebe rero ukuntu Imana yari yarahanuye imyaka 2500. Imana yari yarahanuye inyuze mu muhanuzi Daniel ko bazahindura amategeko n'ibihe. Reka turebe uko byagenze. Hano rero mu kinyamakuru cy'idini Gatolika cyitwa Prompta Biblioteca, reka turebe uko bavuga ngo ingufu za Papa. Papa rero uko bamuvuga ngo Papa ni umuntu ukomeye cyane, afite ububasha buhambaye, ashobora guhindura cyangwa gusobanura amategeko niyo yaba y'ijuru, ngashobora kubisobanura cyangwa akayahindura. Urumva ibyo bintu? Imana mu ijambo ryayo iravuga ngo ntuzigere na rimwe uhindura amategeko nashyizeho. Kiliziya Gatolika avuga ngo Papa afite imbaraga n'ububasha bwo kuyahindura. Niba ubona iri dini atari idini rya satani, sinzi ibyo utekereza, sinzi ukundi kuntu nakubwira, ariko hamwe nze mbikwereke neza ngo ibimenyetso bifatika, utagira ngo tuba tubivuga gusa, kuko Gatolika ubwayo irabikwibwirira, ijambo ry'Imana rirabigusobanurira, icyo bakoze amategeko urabibona. Reka nkomeze mbigusobanurire urebe ukuntu idini Gatolika
ari idini rya satani ryahanuwe, nabyo mbikwereke ku buryo utazongera gushidikanya. Abo tweretse abazabona ubwo bazabona, bave muri ubwo buyobe baze mu gakiza nyagakiza Imana itanga, kandi birashoboka. Reka turebe rero Imana inyuze mu muhanuzi Daniyeli uko yari yarahanuye ko idini Gatolika rizatuka Imana rigahindura amategeko n'ibihe. Daniyeli 7:25. Wowe nguwo niwe uzavuga ibyo kugomera Imana isumba byose, kandi azarenganya abera bisumba byose. Azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekirwa mu maboko ye kugezaho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashirira. Urumva ko Imana yari izi ko hazaza idini, nk'uko tujya kubibona, iryo dini rizavuga ibituka Imana, rigahindura amategeko, bikazagumana nabyo kugeza igihe cyabo kirangiye, aricyo gihe cy'abanyamahanga kiri kurangira. Ibi bintu rero bizasubira uko Imana yari yarabikoze igihe cyabo nikirangira. Icyo gihe rero bari kurwana nacyo kiri gusoza, kugira ngo umwirabura atongera gukanguka ngo amenye ko ari we bwoko bw'Imana. Ariko rero ntushobora gukumira ubuhanuzi nk'uko mura mbivuga. Reka dukomeze turebe ukuntu byari byarahanuwe nanone, turebe ukuntu bahinduye amategeko n'ibihe. Noneho urebe iri dini Gatolika umbwire ati iri dini nimba atari satani sinzi uwo rikorera. Reka turebe nanone rero mu kinyamakuru cy'abagatolika uko bavuga ngo impamvu bahinduye amategeko ngo n'imbaraga bafite. Ese ibintu impinduka bakoze Imana niyo yabyemeje cyangwa babyikoreye ubwabo? Hano baravuga ngo mu bubiko bwabo mu byanditswe London muri Ontario mu kwezi kwa 9 itariki ya mbere mu 1923 baravuga ngo umunsi w'icyumweru twebwe nka Vatikani niwe munsi w'ububasha bwacu, niwe munsi w'imbaraga zacu. Urusengero Gatolika ruri hejuru ya Bibiliya, niko bavuga, wumve. Kandi noneho kuba twarahinduye isabato tukayivana kwa gatandatu tukayizana ku cyumweru, nizo ngufu dufite, niyo gihamya byerekana ko koko urusengero Gatolika ruri hejuru ya Bibiliya. Urabyumva? Urusengero Gatolika ruri hejuru y'ijambo ry'Imana, niko Gatolika ivuga. Reka turebe rero ngo twubahiriza umunsi w'icyumweru aho kubahiriza umunsi wa gatandatu, kubera ko inama Gatolika yabaye Laodicea muri 336 yavanyeho uwo munsi wa gatandatu iwugira ku cyumweru, ko umunsi w'isabato w'Imana wimuwe ukavanwa ku wa gatandatu ukajyanwa ku cyumweru. Urumva ko wakwibwirira ni ukuvuga ngo ibi bintu barabihinduye, bamaze kubihindura, none urumva ko bari kubyigamba yuko bafite imbaraga kurenza ijambo ry'Imana. Kiliziya Gatolika ifite imbaraga kurenza ijambo ry'Imana. Niba wumva ibintu atari satani, sinzi ukundi kuntu byumva, ngibi urabyibonera ubwawe, ndabikwereka, birebe n'amaso yawe, ubyisomere. Nzi neza ko ari ibintu byari bishe, ariko uyu munsi urabimenye. Nurenga ugakomeza gukurikira idini Gatolika, ikazakujyana mu irimbukiro. Ariko nkunda kuvuga wenda abantu batumva impamvu mbivuga, ndibaza uyu munsi wumva impamvu noneho mvuga ko idini Gatolika ari idini rya satani. Reka turebe rero n'ikindi kinyamakuru nanone cyerekana uko Kiliziya Gatolika yahinduye isabato ikavana ku gatandatu ikajyana ku cyumweru. Ikinyamakuru cyitwa Indorerwamo ya Gatolika, inyandiko yanditswe ku itariki 23 z'ukwa 9 mu 1893. Sinzi impamvu bakunda ukwezi kwa 9. Baratubwira ngo idini Gatolika kubera misiyo rifite ivuye mu ijuru, ngo ryahinduye umunsi w'isabato riwuvana ku wa gatandatu riwujyana ku cyumweru. Aribyo twibazaga, ese izi mpinduka ni Imana yazigennye cyangwa abagatolika na satani nibo babyikoreye ubwabo? Ibaze wisubize, ngira ngo uragenda ubona ibyo utaruzi. Kanguka uve mu idini ry'ubuyobe ryahanuwe, nabyo ngiye kwereka ukuntu iryo dini ryari ryarahanuwe. Niba ugishidikanya wenda ushobora kuvuga ngo ibyo bintu uri kuvuga ni ibya kera, nta wari uhari, nta wari ubizi. None se ibi ngibi byerekana ko Papa Francis asabira umugisha aba bana bahuza ibitsina bitwa batinganyi, ngo bahabwe umugisha, basezerane, babeho nk'uko umugore n'umugabo babaho. Ibyo bintu bisohotse vuba, byagiye hanze, abonye impagarara byateye. Turaje turebe icyo Bibiliya n'Imana bivugaho,
umbwire ngo iryo dini urimo niba atari irya satani simbizi, ariko sinibaza. Uratekereza gufata amategeko y'Imana ugahindura Imana umunsi yatanze ngo ujye wubahirizwa nk'isezerano riri hagati yacu n'Imana, ukarenga ukazanaho ngo n'abantu bahuje ibitsina babane. Sinzi ukuntu abantu batekereza, ariko iyo usomye Bibiliya n'umutima wawe n'ubwenge bwose ukabishyira kuri Bibiliya ukareba ibi bintu bituvuga uti abagatolika bari mu buyobe buri deep bukomeye ku buryo kubwigobotora n'imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana. Nk'ibi bintu ushobora kubikwereka ukanakomeza ukanabidefanda ahubwo cyangwa ukanabihakana, simbizi. Ushobora kubihakana, ndabizi ko harimo abazabihakana bakanabidefanda bakavuga ati ibyo bintu uvuga nta shingiro bifite cyangwa urimo urabivuga uko bitari. Ariko ubona arabona, utabona nyine ntazabona. Reka nkomeze ngo gihamya nkwereke ukuntu idini Gatolika ari idini rya satani bidasubirwaho. Tukiri ku byo Papa ngo Francis asabira imigisha by'abatinganyi ku bana bahuje ibitsina, reba iki ijambo ry'Imana bivugaho. Abarewe 18:22. Ntugatinga abagabo, ntugomba kuryamana n'umugabo nk'umugore, icyo ni ikizira mu maso y'Imana. Ukora nk'ibi ntazigera ubwami bw'Imana bibaho. Urumva ko Imana irakubwira ngo ibyo bintu basabira umugisha basunikira abantu babijyemo, Imana irakubwira ngo ntukabikore, Imana irabyanga, urunuka, ni ikizira, kandi ubikora wese ntazigera ubwami bw'Imana. Ahangaha wabirenga ukajya kudefanda ukavuga ati ntabwo ari ibyo Papa yavugaga, ntabwo ari ibyo yamenyeshaga, kandi abikwibwirira bagategeka ibihugu ngo bibikore bitabikoze, ngo barabitera cyangwa se ngo barabifungira inkunga. Warabonye ibyabaye mu Bugande. Imana irakubwira ngo ntugakore nk'ibi, uru rukozasoni, kuko ubijyamo wese ntazigera ubwami bw'ijuru. Warangiza ugakomeza gukurikira idini risunikira abantu, rihatira abantu gukora ibintu nk'ibi. Ibaze nawe wisubize, umbwire icyo ubitekerezaho. Ariko nzi ko igihe Imana yavuze cyagombaga kugera kugira ngo abantu bakanguke bave mu buyobe, bave muri iryo dini nk'uko mu byahishuwe babitubwira. Vamo muri iryo dini uze mu gakiza. Haracyari igihe, ntirirarenga, ushobora kuva muri ubuyobe. Natwe twese twamye turi mu idini Gatolika, ariko Imana yatugiriye ubuntu iduhumura amaso turareba. Iyo ubonye ibintu nk'ibi wumva ugiriye impuhwe abantu bakirukanka inyuma y'idini Gatolika, kuko idini Gatolika ni idini rya satani bidasubirwaho nk'uko ngiye kubikwereka umwanya nanone. Hano rero twongeye dushimangire ukuntu bahinduye isabato bakayivana ku wa gatandatu bakayijyana ku cyumweru bakanabyigamba. Isabato impamvu nyibandaho nuko ni umunsi ukomeye ugomba kuba isezerano riri hagati yacu n'Imana nk'ubwoko bw'Imana ibihe byose. Idini Gatolika rikavuga ngo umunsi w'icyumweru ni umunsi werekana ububasha n'imbaraga zacu, kandi ko Kiliziya Gatolika ngiri hejuru ya Bibiliya. Kubera izo mpamvu ibi bikaba byerekana imbaraga zacu dufite, kubera ko twashoboye kubikora, bigaragaza ko nyine ngo Kiliziya Gatolika ngiri hejuru y'ijambo ry'Imana. Babyanditse nanone, biri mu bubiko bwa Kiliziya Gatolika wabireba, byanditswe mu kwa 9 itariki ya mbere 1923. Urabona ko baranabyigamba. Ibi babyita gukora mu ijisho Imana, ariko Imana irihangana. Imana irihangana ikihangana igihe kirekire. Aribyo nakubwiye nti nimba ukiranuka. Ni ukuvuga ngo Abagatolika bose gusenga biriya bigirwamana bakabyikubita imbere, bakabyambaza, bakabisingiza, ni ukuvuga ngo baba bakora icyo twita kwanga Imana. Ijambo ry'Imana ryakubwiye ngo ababikora byose ni abanyanga. Niba wanga Imana rero, wasomye nakweretse ukuntu Imana izahana abantu bose bayanga kubera gusenga bino bigirwamana no kubyikubita imbere. Wambwira ute rero ko iri atari idini rya satani? Niba ufite ukundi waryita. Imana irakubwira ibi ngibi umweru n'umukara, Kiliziya Gatolika kubwira ibindi. Ubwo ari hagati y'Imana na Kiliziya Gatolika wahitamo uwukurikira. Amahitamo ni ayawe. Imana iguha amahitamo. Wa munsi w'urubanza ntacyo uzitwaza ngo sinari mbizi. Dore niki Imana iduherera ijambo
n'ubuntu bwayo kugira ngo tubabere urumuri, namwe muve muri uwo mwijima mubere abandi urumuri. Reka turebe rero ukuntu urusengero Gatolika ari urusengero rw'ikizira rwari rwarahanuwe imyaka ibihumbi n'ibihumbi. Bino tubivana mu nyandiko zihishwe cyangwa zibwe, ibyo tuvuga byagiye bivanwa muri Bibiliya. Ibyahanuwe rero ni ibingibi kandi byasoje. Hari harahanuwe ko hazaza urusengero rw'ikizira ruzahindura amategeko, rugahindura ijambo ry'Imana. Urwo rusengero nta rundi ni urusengero Gatolika, kuko nirwo rwabikoze. Barabyiga bari kwibwira ubwawe, sinzi ko wabihakana. Kandi rero ubwo buhanuzi bwavugaga ko Amerika yari kuzavumburwa. Wibuka ko kugeza mu myaka ya 600 Amerika nta muntu wari wakayikandagiyemo ngo ayivumbure. Biriya babeshya ngo Christopher Columbus ngo yarayivumbuye. Aribyo nakweretse ukuntu ubwoko bw'Imana bwavuye za shuri bukazenguruka bukanyura za Fiji, za Madagascar, za Afrika, bukabona kuzamuka bunyuze muri Amerika y'Epfo bakajya he? Muri Amerika y'Amajyaruguru. Noneho Christopher Columbus bakaba baragiyeho kugira ngo babice, kuko bari bazi ko ari ubwoko bw'Imana bw'Abaheburayo bari barahungiye. Nuko bahageze rero, bwa buhanuzi bwahanuwe, Christopher Columbus akaba yaragiyeho kugira ngo asoze ubuhanuzi bwo kugira ngo bazavumbure Amerika. Ikindi rero cyerekana ko ibyo Kiliziya Gatolika ivuga hari kuzaza guhakana Imana gukomeye, kandi noneho n'ibitabo byo muri Bibiliya, inyandiko zo muri Bibiliya zikavanwamo bakazikuramo. Narabikweretse urugero nkunda gutanga ni uri hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya, ukuntu bavanamo amateka y'Abagereki. Ni nk'urugero nguha. Urundi rugero naguha rworoshye noneho rufite gihamya. Fata igitabo cya Esiteri ukirebe. Icyo gitabo ni gute chapitre yacyo ya nyuma, ndibaza ari ya 10, ifite amaverse 3 gusa. Ntibibaho. Ni ukuvuga ngo baragikase byose babivanamo, nk'uko byari byarahanuwe ko bazavanamo ibitabo n'inyandiko muri Bibiliya. Byari byarahanuwe, byarabaye. Ibi byose byakozwe n'idini Gatolika. Sinzi rero ko ibintu nk'ibi byahanuwe warenga ukavuga ngo iri dini Gatolika si idini rya satani. Imana yabitwereka kugira ngo tubereke namwe muve mu buyobe, kandi nzi ko bizagirira benshi akamaro, harimo abo bizabera urumuri bakava mu buyobe. Ikindi cya nyuma rero, Imana yasezeranyije ko ibitabo byose byavanywemo ibyahishwe bizongera kugaragara. Niyo mpamvu ujya mbona nsoma igitabo cya Enoki n'ibindi bitabo byinshi tubabwira nyine ibintu bihishe, kubera ko Imana yaravuze ngo ibitabo byahishwe n'ibyavanywe muri Bibiliya bizongera kugaragara, aribwo Imana izongera gusigasira ivanjiri nyayo, ariko ivanjiri nyayo izongera kugira gute? Kugaruka nk'uko Imana yayiremye ari ivanjiri y'umwimerere. Nibwo izongera kugira gute? Gusubira ku ivanjiri nyavanjiri Imana imaze kongera kuyikora. Abantu bayo Imana izagenda ibaha, kuko aribo tuzagenda tubishyira hanze buhoro buhoro. None igihe kikazagera ya vanjiri ikazongera ikaba ivanjiri nyavanjiri. Urabona rero ko ibi byari byarahanuwe, ibitabo byavanywemo, inyandiko zahishwe biri kugenda biza hanze, kubera ko abantu bakanguka urumuri rw'Imana n'umwuka wera w'Imana biri ku bantu bayo. Imana yahisemo kugira ngo bayikorere, noneho ibintu byahishwe byose bize hanze, none dukorera Imana koko mu kuri no mu mwuka. Gihamya rero n'ikimenyetso Simusiga ko idini Gatolika ryahinduye ibimenyetso. Nkunda kubirebera kuri kalendari. Kalendari wibuke tureba ku munsi wa mbere, ku wa kabiri, ku wa gatatu, ku wa kane, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, tukagaruka inyuma tukagaruka ku cyumweru. Ibyo bintu sinzi ko ujya ubyibaza. Ngewe ntaranakizwa, cyera hari nkiri na muto najyaga mbyibaza, nibazaga impamvu kuki tutangira kwa mbere tukagera ku wa gatandatu tukagaruka inyuma tukaza gushaka icyumweru. Ni bya bindi Imana yari yahanuye ko hazaza idini ry'ikizira rizahindura amategeko, ijambo ry'Imana rigahindura n'ibihe. Reka turebe rero ukuntu babihinduye. Aribyo nanjye nibaza, nawe wibaza, ni gutya umunsi bavuga ngo utangira ku wa mbere ukagera ku wa gatandatu ugasubira inyuma ku cyumweru. Kandi ubundi ijambo ry'Imana ritubwira ko umunsi wa mbere ni ku cyumweru. Reba rero uko kalendari yari yakagombye kuba imeze, nuko babihinduye. Urebe uko kalendari yagombye kuba imeze. Uku nguku
hano nkwereka niko kalendari yakagombye kuba imeze, igatangira ku cyumweru umunsi wa mbere ukageza ku wa gatandatu ari wo munsi wa karindwi, ari wo munsi w'isabato. Barabihinduye rero kugira ngo umunsi w'isabato bawuvane ku wa gatandatu bawujyane ku cyumweru nk'uko babikwibwirira. Urabona nkweretse ibimenyetso simusiga bikwereka yuko idini Gatolika ari idini rya satani. Niba ukibahakana sinzi ibyo urimo. Nakweretse ukuntu bahinduye amategeko, nkwereka ukuntu bahinduye iminsi, nkwereka ibyo biga, ukuntu bahinduye amasabato, nkwereka byose ukuntu bahinduye amategeko y'Imana, icyo Bibiliya itubwiraho, ibyo Daniyeli bari yarahanuye ko hazaza idini rizahindura amategeko n'ibihe. Ibinyamakuru byayo icyo bivuga, idini Gatolika ukuntu rivuga ko idini Kiliziya Gatolika iri hejuru ya Bibiliya. Nkwereka urusengero rwari rwarahanuwe rwa Gatolika rwari kuza ari urusengero rw'ikizira. Nkwereka icyo Abalewi batubwira ku abana bahuje ibitsina ko ari ikizira, Imana yanga urunuka ko batazigera babona ubwami bw'ijuru. Nkwereka ukuntu byari byarahanuwe uru rusengero rwari kuzaza rukavanaho za Bibiliya n'inyandiko rukabihisha, ariko Imana ikazongera kubizana mu minsi ya nyuma, akaba ari byo biri kuba. Nkwereka nanone uko bahinduye ibihe nkoresheje kalendari. Sinzi ko ibi bintu wabihakana ukambwira ngo iri dini si idini rya satani. Hari byinshi bihishe, ariko ibintu bimunyuriyemo kugira ngo urebe ukuntu rino dini ari idini rya satani bidasubirwaho. Fata umwanzuro wo kurengera ubugingo bwawe, kuko ibihe nibigera byo kugaruka k'umwami wacu Kristo akazasanga mukiri muri ibyo bintu byo gusenga ibishushanyo. Bitekerezaho rero, ufata umwanzuro wo gukurikira Imana n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose, kugira ngo uve mu buyobe bw'idini Gatolika, idini rya satani, idini ry'ikizira ryari ryarahanuwe. Uhitemo kuva uyu munsi ubyiga ubwawe, ubishakishe, urebe ukuntu Imana nawe iguha ubuntu bwayo kugira ngo igufashe kuva muri ubwo buyobe bw'idini Gatolika. Nzi neza ko ntibyoroshye ukagira ubuntu bw'Imana, ariko nk'ubu mbikubwiye ukabishyiraho umutima wawe, ukabitekerezaho, ugasoma iJambo, noneho ukavuga uti ibyo bambeshye byose reka mbivemo ntangire nishakire, nuko nguko uzabohoka. Nuko uzabohoka ukabona ubuntu n'agakiza by'Imana, noneho Kristo akazagaruka asanga nawe uri mu gakiza, warabereye benshi urumuri, akaba ari bwo uzaragwa ubwami bw'ijuru. Kandi nguko rero idini ry'ikizira, idini rya satani mpora mvuga. Impamvu ndabivugaga wenda ntubyumve, ntabwo naguhaga gihamya ngo mbikwereke nk'uko berekana uko imibare nyine igomba kuba imeze. Nicyo cyafashe kugira ngo mpereke neza ko idini Gatolika ntashidikanya njyewe nashyiraho n'intego nkavuga nti Mana ndakwizeye, ndakwemera neza ibinyereka, ntushobora kunyobya cyangwa kumbeshya, reka mbere abandi urumuri, abazumva bazumve. Ariko iri dini Gatolika bidasubirwaho 100% ni idini rya satani ryahanuwe, kuko gahunda bafite ni nyinshi turazizi, ariko nibaza ko uko ibihe bizagenda bishira benshi muzagenda mubyibonera ubwanyu, benshi bakazavanamo akarenge kabo mbere y'igihe. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom.